Ntambinka nzamvuga amazina y'inka uyu munsi ndababwira imenya gihe y'igihanga yashokeye inki gihunga yasize ibihwiriri ku bihuriro iracurira yo ntiyacumuza ivukire ry'igorozi icoze ciza cambutse ku ndego ndende habaga n'indege ngo yazandengera naje nkayireba nimfata ziri sunise hari imvumbu imvurwa isunze ivukire kuvumera uvangiye urugombano rw'umukwiro rwakuze rwaho ukamurukwega ngo rutahiruke narwireme ibyiciri ukomera undindera iraberuye kandi aho ribera inkirera nireberano ryakase gukumirwa ntiryakumikwa mu mubare ngo ruberero rwanze kuzaramba zikabamwe ingoga yatangiye ingoma y'amahoro jeweho nayirwaniye kuyigira ngo nituyigeraho tuzabane karamata ngiyi ingoga ngabitarabereye ingoma ingumbi nguzwa yamwemeza indayigira ikaba inkingi igira inkomezi n'inkomoko inka yakase inkanga inkamwa yankumbuje gukama kare inka nabyukirije ikabyubaha izi zikabyizihiza ibyisigasiga ibiremye byiciri inka yakase mu turimo yatayagera ku marembo bakayiha karibu karindwi ikaba isa umwaka washize nayizihindurira ku karimbi naje nayisibiye akabimba ngo zanikamisha biriranga inuzuriza akabindi nterega ikibiho wa ntiki kibayeho kibamba ngo ijare karahamba iyindi zombi zingirira akamaro Nishashi yamaze ishavu nshonje nishoza mihigo mu mihira nzaramya mw'umuhanyi umuhango yajemo nkuyiza umara nimara mazira myimana nimazi yakibera ntakibaye rwakibamba yatsinze ikibi mu kibuga cari kije kubona ibyago yabyagigaza ijuru mbona kubiziza byanje byose byasubiye kugaruka ikaba inkera ngabo y'ingaje rwambikira na rwingimba yarakuze mu ngira ngo uje kugeza ku ngina z'amahembe isa n'ingimba nayo irituje yabyaye rutare n'utaruziga ikabye kandi irinyamikondo imikondo itarakuna imikuru iri zigana inkarano ni ruhanga ruzitse imihigo imihira nzaragira namwe umuhanyi
umuhana warucu wabyaye rucunguzi ni imbera kinyoni dahigi kinyoma ni kinyana yampiguye impeshi tumaze kuragira impera na impingane zo zahoze mu impugura zimbyarira impiya ikaba inshaha y'umurinzi humuriza umuringa yampaye kumurisho ni insaniro musi isano yasamisave ku isambu y'umwana ngirebe umwami wavutse sase nsahiriza n'isanganira abagimbi yahagaze mu bagire ziragigana iyo ni ingeruzi y'umuvunyi umuvumo izawumarwa n'umuvuri ku muvuri yakunze umuvarwanda ngo mare kuvuga naje nivuga n'inyana y'imvuki ikaba ishema yo muzishoza nta kingana n'ishoboka n'incanirwa n'incungura izankiriza inshomba n'iseruka isa na za nshombo zo kwa shogozi zazaye inshira mihigo icuriranira mbi incuke zegere rugaju ruganzu n'inkomera ku mwonga w'umurambi tuzaherane n'irigaza ndengo ryo mu ndumiro yakanze indondo ziriho ndahonda indagano ibyarwa n'indimbisha iyo ningendanirwa igitabo n'ingare yabyaye igitanga gusayege zirwa migenzi igitugu ibumba munyana z'igitumbisi naho bagitwara muzamutinya ituro ryagahana itambizo ryagahararo n'iruhanga ruzavyagira amanga reka ndangirize ku nyana yayo ngo nibere ikibuga irwanyije ikibije kwishakira ikibanza mu rwibagiza yarwanije umugabo umwe mu ijoro haje kunjara ibimuja gutsarugarama tuhumure shobuja tuzagumana Amas. Uganza cugura rwabonekeje ici mu mutware utaratubereye icigane wakubitiwe icuhagira ngo nayo icubayiro ntazakivana kukanwa ivumba yaje ivuka kwa Yuda maze suku bavuruga karahavara bavundegeza ubu basigaye batunzwe n'ibuvundere niyo mpamvu bagenda n'ibivumbu ngo uvumbu kuravumera ugeza ku musaraba ineza yawe turayivuruganye nimugarura bahaye banyura hirya nti tuzobona handi heza nko kwa Yesu gusa nimuze tumusifu masiya ni wadushiriye amasinya kuko azadusubiza muri ya sisha paradizo aho ni muri Edeni hamwe twashutswe n'umwanzi bituma umwami abanza kuwatuvana ariko bavandimwe nimureke gukora ibyanzwe n'uwadukunze waradukumbuye birakomeye si kubwo mbivuga amakuru kuri njewe ndi mukuru abantu bacu abantu badukurikira abantu dukunda ni Rutabara ni wa muhanzi wanyu nitwa Rutabara nitwa Kado nitwa Muyombe abenshi bazi muri zandi ndirimbo zose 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 kuko ndi kumwe n'umuhanzi umusiniya modo uwo nigiyeho uwo twakuranye ariko nkavuga ati nzaba nkawe twese turabahanzi ariko ni umuhanzi utaka ni umuhanzi uvuga ni umuhanzi uvuga ibintu ngiye ndashobora no kumva pe ariko nanjye nkaba umuhanzi w'umuririmbyi buri muntu aba afite impano ye rero twahuye uyu munsi twahuye ndishimye cyane bamwita Ruganzurora twe dutembera none twagiye ahantu ni heza cyane ni heza nahakunze rwose muri Kigali urabona Kigali ibintu byo mwita gutwika uyu munsi ni wikende twatwitse muri Kigali kabisa ndi kumwe n'umuhanzi wanjye nkunda cyane nishimira mujye mumutumira mu makwe ntabwo ahenda cyane ariko aranahenda azatubwira ibiciro kuvuga ngo umuhagurutse mpamvu nabigoye cyane ariko biriya bintu nabonye umukwe wavuze tuma nyine nko muganga tuba twigane turayirukana kera bivaye ngewe ko nicyanga fata urupapuro nkandika indirimbo narangiza nkarikodinga kandi nanasubiramo hari ndumva nagiye hejuru nataye inoti byagenze gute ariko se ngo byagenze gute ikimenyetso wanjye nizo kiriya kintu n'undi wese ubireba akamenya kuko ari umuhanzi koko atari ibintu byo gupfa kuvuga cyangwa byo gupapira ni igiki wakora ngo uriya muntu nawe ukureba amenye ko uyu ni Ruganzu koko utumirwa mu makwe kubera impano ye n'ibyo avuga urakoze cyane ndishimye kuba ndi kumwe n'umuhanzi nkunda namukundiye cyane indirimbo akunda kwita Gahuna iyo ndirimbo yamaze amamega ariko uzayishura iyo ndirimbo ndayikurikirana cyane iyo ndirimbo amfite ubuhanzi bwose nta mpano iruta indi uyu ni umuhanzi nubaha nemera ugira ijwi ryiza ibihangano bye ndabikunda mwese muramuzi ari muri gospel aratwika niko numva abo basigaye bavuga ariko ngira ngo nsubize
ikibazo warubajije buriya buvanganzo n'impano karemano n'impano nahawe narugira iyo natumiwe n'umuntu wari we wese akampaseveye n'umwirondoro wiwe biranyorohera nka kuriya nawe uzi guhimba nje composition yanjye ntingora gusa nkuko nagutekereje nibuka kuko uri rutabara wo mugahumna umusore utagira gahubwe ugira gahunda umusore w'umusirimu utari umusinzi umusobanuzi w'injiri umusore no kwitana bravo brown umusore w'uruhanga rw'uzuye ubuhanga mwikoranabuhanga ni n'igihangange ni shema si umushenzi ni umusore w'uruhanga rw'uzuye ubuhanzi ni umusirimu ngo uyumusinzira w'isiri n'isezerano twakomeza rutaba ayo ni wazamubwira mu bukwe uru musore ngunze cyane mwene data mujya mukurikirana agira inyigisho mu bihangano byiwe yakumbuza abantu gakondo indirimbo zimwe ngewe zirafasha ndazikunda mukundira kuko akurikirana ibintu z'umuco aja muri gospel agafasha abantu yaje mu bintu by'umuco yakumbuza abantu ariko gahuna uzoyisubiremo kandi noneho tuzarepetana nubwo ntazi kuririmba iriya ndirimbo ndayikunda nujya nusubira muri gahunda guhimba iwacu cyangwa rutaba waza kwandikira iwacu mu muvugo ukabiririmba ufite iryo jwi niyo kazabikora mu buryo bw'inganzo noneho ukamuririmba ngo ngarutabara umusore w'umusirimu utari umusinzi umusobanuzi w'injiri ibyo byakunda ngarutabara umusore w'umusirimu utari umusinzi nabyo byakunda da rega hari abantu batunzweho abandi bakandika nabo bakaririmba cyane rwose hari n'abandi rwose n'ubuhanzi ngenda umwanditsi ariko ijwi ryaranyihishe sindi umurizi nawe reba nk'ibyo ngibyo byose uvuze bikurikiranya no kuvuganya umusore mwiza w'umusore iyo ni ingazo yanjye ngari ingangare igabanya induru ibyo byo ndabikunda gusa iryo jwi ryawe nanjye ndabikunda wari mpa njyewe n'amagambo ufite najya nirirwa ndirimba twishimye twataramye tuguwe neza hano nko kuvugira umukobwa basi nko kuri ubu batanga umukobwa ipfa kumenya nk'umukobwa umwe gusa basi iyo umuzana rutaba ndababandi bagenzi neza wundi ko nzi ko ugenda ukora ubukwe bugapfuba noneho tukamuvuga ariko wowe uvuga ngo ni umwari mwiza utagira inenge neza yasagutse umutima nimurora umpere n'intwari nk'inkwakuza intwari zije kubika yamaze kwambara inkweto n'igisamaza kurana ubusabane n'ubusazwe n'iseriye zayibera mu masengesho akaberwa n'imisaya n'imisatsi n'inzobe y'igitanga yarezwe n'amata muzoya muhoze mu matama wakomeza ni ibintu byiza byo gutaka tuvuga abari b'iwacu cyane cyane abari b'umurenge n'aha mu rwa Gasabo igihugu dukunda cyane kuko cyatuzamuye mu mpano zacu cyane turanezerewe turishimye ariko nta gisa no kwihura n'umuhanzi nkawe wabigize umwuga ubikora kinyamwuga cyane urakoze cyane urakoze imana iguhe umugisha cyane ibyo bintu rero ndumva birenze ariko ndishimye kuba ndi kumwe na Ruganzu hora ubwo mukurikira mukore subscribe afite channel iyo nyize ibihangano byinshi uyu munsi babyinye mugende murebe ibintu yakoze mu makwe afite n'itorero rikomeye cyane ryo kubyina mugomba ma supporting kandi ushiraho na nimero hajya munsi muri description hari ukuntu washiraho nimero abantu barambaza Ruganzu uramukura nimero ushobora kuboneka kuri iyo wakubona kuri WhatsApp ujye uyishyiraho munsi ushyiraho na kode y'u Rwanda kuko turi mu Rwanda ari mu bihugu bitandukanye bashobora kwandikira kuri WhatsApp kuri Instagram wenda uhuze no gukoresha izindi ma social media ariko ya nimero muri description umuntu ugukeneye kugutumira cyangwa se kukuvugisha cyangwa se kugutera inkunga cyangwa se kugushyigikira kugura nawe mata ye akishe kuri ya nimero rwose ntabwo ari ikibazo ntabwo ari n'isoni ntabwo ari n'ikimwaro ushyiraho ya nimero yewe niba iri no muri momo ivuge momo rwose ibamo niba ari ku WhatsApp niyo kuko ibintu dukora bifasha benshi bishimisha benshi so nanjye mbaye ngutumiye rero ubukwe bwanjye rwose sinzabura iyo twererano ndayitanze kandi urakoze nicyo cyiza cyo kuganira n'umuhanzi nkawe niryo nibanga n'inama nziza rwose uzayishyireho iyo nimero turaza kuyishyiraho ariko ni 0785 0785 4 5 4 5 iyo nimero iriho mobile money iri muri mobile money hazaho amazina Ruganzu Rora amazina ni Ruganzu Rora na YouTube channel ni Ruganzu Rora abari hanze bashaka gushyiraho code mu Rwanda ni 0 ni 0 kabiri ni Prince Desasenkanti iyo niyo kode y'igihugu cyacu cy'u Rwanda Prince Desasenkanti cyangwa se 0 Prince ese Prince ni guteranya guteranya ujumurisha
kujumurisha izero kabiri gatano ugakomeza ibindi ukabona zandi bari bose tuzashyiraho avuze azayishyiraho nange kuri mu kiganiro kuri cyano murayumva abakeneye ruganzo ndabizi nubwo navuze ngo arahenze ariko murumvikana arabakorera ndabizi nta weekend yacaho udatumye mu rwose ari abakobwa urabavugira Arabavugira akora mu buryo bw'inganzo mu muvugo tukabihuza n'amafoto yazo ugiye kuri cyano wabibona hari imivugo y'abantu benshi batandukanye narabibonye nyinshi rwose turabikora none se nko kuvuga ninde ni cyeke okay mu bibi byose maze gukora ni cyeke kivugo wavuze umva nawe kabisa ikivugo cyose burya abari cyiza bitewe n'uwo wagikoreye ariko cyane cyane buri kivugo nkunda cyane kurusha ibindi niyo mvuga imurenge ivuga imurenge aha imurenge ni byinshi wagiye ukora ni byinshi nagiye nkora ariko nkunda umuvugo w'imurenge ivuga ngo murenge nziza irangwa n'amaranga ikagabanwa n'amasoko n'amasara ikarambagizwa n'imirambi nakuze ndi muto yanze ubwiza bwa murenge nubwo nari ntaramenye iz'ubwira bw'imana mbivuze ubwami bwe bwegereje urakaza twegamirane kuntuga intumu z'ibyuya twabize tukiri muri iyi si tubibwire ngo nagasagura igisesekare tuyisige dutaye kuko tutarabaye ngakunda kantu kanyuma kaza kavuga ngo ubwo nibwo yashashuye indondo yigwishamo imvura y'indoha kugira ngo indofanyi zidafifira ifaranga zari zimaze kuba ingumu iwacu ni ku ndondo urabizi ruganzu nawe yavukiye hakurya muri Congo urumva ko bishoboye ariko bitavuze ko avuga ibyiyo gusa avuga umuntu uwo ari we wese ni impano yaturutse hakurya kandi ikomeye nziza ntitwasoza utivuze nta muhanzi utajya wiburira ivuga basi gakeya ruganzu icyo wihimbiye wowe ni iki wivuga gute nitwa ruganzu rugangazi rugerero mufura mpagaze mufuruka y'umuco uramenya sinkunda umuce cyakoze uje kunsura gusa hano kwakirana umuce ni chance uramenya ntukansa bicere icyo cyo ni cyako kuko njewe nacunguzwe n'amaraso y'umucunguzi nagasubira niko bakuru bavuga hariya ntawe n'uyu munsi n'ejo na wikende tuzaba turi kumwe tuzakora ibindi tuzabasangiza byinshi cyane murakoze mfura nzima nzirikana nkizihirwa yari umuhinzi w'igikundiro ruganzurora ruganzurora uri kumwe no kumanga Can you give me a chance?